twifuje ko nyakubahwa ministre w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane aza kumenyesha inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ibikorwa bya guverinoma akatumenyesha uko umubano w'u Rwanda n'ibihugu byo mu karere bifashe atari mu rwego rwa oversight nagira ngo mbyibutse ni mu rwego rwo kumenyesha inteko ishinga amategeko ibikorwa bya guverinoma icyo twifuzaga nuko yatugezaho yamenyesha inteko ishinga amategeko umutwe w'abadepite ku mubano w'u Rwanda n'ibihugu byo mu karere uhagaze by'umwihariko ibibazo bivugwa hagati ya Repubulika iharanira demokarasi ya Congo n'u Rwanda kugira ngo turusheho kubisobanukirwa mu buryo bwimbitse byakozwe bimaze kugerwaho hari initiative ya Nairobi hari process ya Rwanda hari n'inzitizi zihari mu ishyirwa mu bikorwa ndetse mu bwuzuzanye bw'inzego z'igihugu cyacu tumenye niba hari n'icyo inteko ishinga amategeko ya kunganira guverinoma binyuze muri parliamentary diplomacy ku birebana n'igihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Congo habaye ibibazo ndetse uyu munsi navuga rwose ko umubano atari mwiza ibibazo murabyibuka byatangiye mu mpera by'umwaka w'2021 ubwo muri mu gice cya Rutshuru muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo hatangiye kubura imirwano hagati y'umutwe witwa bita M23 M23 nibutse ko uriya mutwe wari warabayeho mbere hanyuma za gutsindwa intambara mu mwaka w'2013 mwaka w'2013 waratsinzwe tsindwa n'itsinda ry'abasirikare bagize icyo bita Force Intervention Brigade ifatanyije n'ingabo za Congo baratsindwa hanyuma bamwe bahungira mu Rwanda itsinda rimwe rihungira mu Rwanda irindi rihungira Uganda icyo gihe abahungiye mu Rwanda bambuwe intwaro bashyirwa mu nkambi kure y'umupaka ndetse n'izo ntwaro zisubizwa guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo nyuma yaho habagiye haba ibiganiro guverinoma y'u Rwanda irafasha abo bari barahungiye mu Rwanda itsinda ryabo riganira na guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo ndetse basinye n'amasezerano mu mwaka w'2019 amasezerano yagombaga gutuma bataha abo bari barahungiye mu Rwanda hanyuma ariko ayo masezerano nk'andi menshi ntabwo yigeze ashyirwa mu bikorwa bibaho ndetse hari n'igihe ababahagarariye bagiye Kinshasa ngira ngo bitegura uburyo bwo gushyira mu bikorwa ayo masezerano bamara igihe kirekire ntawe ubitayeho ngira ngo barongera bavayo baragenda nk'uko nari mbibabwiye rero mu mwaka w'2021 imirwano yarubuye hanyuma abayubuye iriya mirwano ni abari bagize uriya mu iriya tsinda rya M23 ariko ntabwo bari baturutse mu Rwanda nyamara ariko kuva icyo gihe Repubulika ya Demokarasi ya Congo yakomeje kurega u Rwanda bigitangira ati abantu badutera baturuka mu Rwanda twaraganiraga twari dufitanye umubano mwiza ndetse hari n'ibya n'amasezerano yari yarakozwe kugira ngo dufatanye guhangana ni n'umutwe wa FDLR witwaje intwaro urukiba muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo n'indi mitwe yindi yishamikiyeho bafite byinshi ari FDLR RUD-Urunana FLN ni byinshi ariko byose bishamikiye kuri FDLR hanyuma kuko twavuganaga tukavuga ariko bari abantu ntabwo baturutse iwacu kuko abahungiye iwacu barahari n'ubu muje mwababona ntabwo ari bo babatera ariko bakabyirengagiza
bagakomeza bakariga ibirego bikagaruka bijya mu binyamakuru abayobozi ba politiki batangira kujya babivuga ndetse batangira kujya bavuga ngo barashaka kubarasa bakabatsinda bakasubiza iyo baje baturuka bavuga iyo baje baturuka bakavuga u Rwanda nyamara bigaragara ko u Rwanda abahahungiye bari bagihari nuko nguko umubano watangiye gusubira inyuma kugeza aho bigeze uyu mwanya ariko munyemereye nasubira inyuma ku kibazo M23 M23 yabayeho ite muzi ko mu mateka yacu habayeho ubukoloni ubukoloni rero bwazanye n'imipaka yashyizweho n'abakoloni nyine bayishyiraho bashaka bituma hari abanyarwanda basigaye hazi imipaka y'u Rwanda yashyizweho n'abakoloni hari uduce twari utw'u Rwanda ubu tubarizwa muri Kivu zombi twegetswe kuri Congo bikaba byaremejwe mu nama yabereye ubuseri mu Bubiligi mu ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa kabiri 1910 ikaba yari yahuje Ubudage bwari bwarakoronije u Rwanda u Burundi na Tanzania Ububiligi bwakaba bwari bwarakoronije Congo n'Ubwongereza bwari bwarakoronije Uganda na Kenya iyo myanzuro y'inama rero yashyizwe mu bikorwa ku wa 14 z'ukwezi kwa gatanu 1910 buri mukoroni atwara agace ke babikoze nyine uko babyumvaga ariko cyavuyemo nuko hari abavuga ikinyarwanda hari abanyarwanda basigaye muri Congo hari n'abandi basigaye Uganda ikibazo rero cyaje kuba ko mu bihe bitandukanye usibye na biriya by'uko bagabanyije imipaka kuriya mu gihe cy'ubukoroni hari abandi banyarwanda benshi bagiye bajyanwa ku gahato n'ababirigi muri Congo gukora imirimo y'ubuhinzi abandi bakajyanwa gukora mu birombe by'amabuye y'agaciro none navuga ko hagati ya 59 1959 1973 hari abandi banyarwanda bagiye bahunga bagahungira hirya no hino harimo na Congo kubera imvururu zabaga ziri mu gihugu hano aba banyarwanda bagiye muri kiriya gihe hagati y'1959 1973 benshi muri bo barahungutse nyuma y'uko jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ihagarikwa bariya bandi rero bari barajyanywe Congo ndetse nabo bakatiye imipaka bakabasiga Congo bagiye batotezwa mu bihe bitandukanye bya politiki muri kiriya gihugu igihe kikagera bataba ngaba ntabwo ari abanyekongo hanyuma cyane cyane mu bihe by'amatora ntibyagiye bibaho jenoside yakorewe abatutsi rero igihe yabaga cyangwa se igihe yahagarikwaga murabyibuka hari aba XFAR n'interahamwe benshi bahungiye muri Congo ndetse bagenda bafashe bugwate abanyarwanda benshi baragenda ubuyobozi bwa Zaire icyo gihe niko yitwaga ntibwabambura intwaro ngo batuze kuri imipaka nk'uko amategeko mpuzamahanga abigena kuko bari mu birometero 15 gusa uvuye ku mupaka w'u Rwanda hagati y'1994 n'1995 aba XFAR n'interahamwe bongereye ibikorwa bya gisirikare mu nkambi z'impunzi zari mu burasirazuba bwa Congo imyitozo iratangira hirya no hino mu nkambi ikaza n'umurego maze inkambi zihinduka ibirindiro bya gisirikare binatera impungenge umuryango w'abibumbye ishami ryita ku mpunzi u Rwanda rwo rukaba rwarakomeje kugaragaza impungenge ku mutekano warwo ariko umuryango mpuzamahanga ukicishikira ntugire icyo ubikoraho murabyibuka rero ibitero bikomeye byagabwe n'interahamwe na XFAR mu ntangiriro z'umwaka w'1996 muri uwo mwaka uwahoze ari umugabo w'ingabo zatsinzwe ariwe General Augustin Bizimungu yashatse muri teritwari ya Rucuru agace kihariye hanze y'inkambi ashingamo ibirindiro byihariye ndetse atangira no kurimbura abakongomani b'abatutsi bavuga ikinyarwanda barabibasira kuko bagiye bamaze gukora jenoside
bajyana n'ingengabitekerezo ya jenoside barayikwirakwiza batangira no kwica abakongomani b'abatutsi nuko mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatandatu impunzi za mbere z'abanyekongo bavuga ikinyarwanda zitangira guhungira mu Rwanda nagira ngo nibutse ko ku birebana n'urwango ku batutsi b'abanyekongo bavuga ikinyarwanda hari raporo ya Human Rights Watch yo mu mwaka w'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na gatatu yerekanye ko muri Zaire y'icyo gihe havutse imitwe yitwara gisirikare yo mu bwoko butandukanye bihuza mu cyo bise umutwe wa Mai Mai icyo gihe aba bose iyi mitwe yagiye itizwa umurindi na bamwe mu bayobozi mu nzego nkuru z'igihugu n'iza gisirikare za kiriya gihugu iyo mitwe yose yagabye ibitero ku bavuga ikinyarwanda hirya no hino ubwo ndajya mu mateka y'itotezwa ry'abavugaga ikinyarwanda ariko by'umwihariko abatutsi b'abanyekongo ariko icyo gihe aba Mai Mai bo bakurikiranaga baba abahutu b'abatutsi bakurikiranaga abanyarwanda muri rusange hapfuye benshi abandi barahunga kuko ubuyobozi bw'igihugu cyabo ntacyo bwakoze kugira ngo burinde umutekano w'abenegihugu kubera ko interahamwe na XFAR bari barahungiye mu bwinshi muri Congo byatumye ingengabitekerezo y'ivangura n'amacakubiri mu moko bahasanze itera intera ndende ariko cyane cyane bagiye bumvisha ko umwanzi atari uvuga ikinyarwanda wese ahubwo ko ari umututsi uvuga ikinyarwanda amwe mu moko bahasanze rifatanyije na XFAR n'intera hamwe mu guhiga no kumenesha umututsi wo muri Congo by'umwihariko ibi byose rero byagiye bituma habaho uburyo butandukanye bwo kwirwanaho abumvaga ba leta yarabatereranye bakabona bicwa bakabona batotezwa bagiye bakora imitwe yo kwirwanaho kubera ko nta leta baririraga ngo ibatabare ubwo ariko byo muri Congo na icyo gihe cya kintera hamwe na XFAR bari barahungiyeho murabyibuka ko bakoze umutwe wabawise Alir yari ifite n'ishami rya politiki ngira ngo ryitwa Parir Parti pour Liberation du Rwanda Alir yo akaba Armée pour Liberation du Rwanda ariyo yagiye ihindura amazina bamaze kuyifatira ibyemezo by'ukora umutwe w'iterabwoba yahinduye izina bayigira FDLR ariko ni bamwe bagenda bicamo n'ibice bamwe baba Rudurunana na za FLN mujye mwumva byose bikomoka kuri uyu mutwe witwa Alir wagiye uhindura amazina n'uburyo bwo gukora mu bihe bitandukanye ibi rero nibyo byatumye havuka nanone indi mitwe yitwaje intwaro ariko igambiriye cyane cyane kwirwanaho kuri bahangana na FDL kuko ubwo ngubwo leta iyo ntacyo yari ikibamariye nibwo havutse byiswe LCD icyo gihe ndetse iza mu kwezi kwa cumi na kabiri k'umwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu abari abarwanyi bo muri LCD hagiyemo ibintu byinshi hajya gucikamo ibice bibiri hanyuma ibibazo nabyo ntibyanarangira biza kurangira yongeye kurema umutwe bawita CNDP ugamije gukumira ibitero bya FDL ku banyekongo batutsi bavuga ikinyarwanda ku wa makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa gatatu ibihumbi bibiri n'icyenda ubu ngeze aho nashakaga kugera ku birebana na M23 urumva M23 ni ukuvuga March 23 ni Mars 23 nubwo uwo mutwe washinzwe ku itariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa gatatu ibihumbi bibiri n'icyenda icyo gihe ntabwo ari bwo washinzwe habaye amasezerano yinjiza mu gisirikare cya Congo abarwanyi ba CNDP bari bahagarariwe n'uwitwa Bosco Ntaganda ubungubu ufungiwe irahe no kwemerera CNDP kuba umutwe wa politiki wemewe na leta ya Congo
icyo gihe rero leta ya Kongo yemeye ku ruhande rwayo ibyo CDP yasabaga harimo gucyura impunzi zari zaramineshejwe n'umutwe wa FDLR n'indi mitwe yitwaje intwaro ariko leta ya Kongo ntabwo yabishyize mu bikorwa yananiwe gucyura impunzi ahubwo ikomeza gufasha FDLR bityo ibikorwa byayo by'ubwicanyi birakomeza ikibazo cy'impunzi kirushaho gukomera CNDP rero nibwo yaje kwitandukanya n'igisirikare cya Kongo nuko irema umutwe wiswe Mouvement du 23 mars M23 cyangwa M23 izina rikaba rikomoka kuri ya masezerano n'imaze kubabwira yuko 2023 z'ukwezi kwa gatatu 2009 atarashyizwe mu bikorwa nari maze kubabwira rero ko uriya mutwe wararwanye ariko mu mwaka wa 2013 uratsindwa na Force Interventional Brigade mu mutwe wihariye wa MONUSCO warugizwe n'ibihugu bitatu abasirikare b'ibihugu batakomoka mu bihugu bitatu Malawi Afrika y'Epfo na Tanzania nari maze kubabwira uko bamwe bahungiye mu Rwanda abandi bagahungira Uganda ariko nubwo abahungiye mu Rwanda bari mu nkambi barambuye n'intwaro mu mpera z'umwaka wa 2021 leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yakomeje kuregura Rwanda ko baturutse ababatera baturutse mu Rwanda ndetse baba barwana nabo ukabona bashishikajwe no kugira ngo barebe ukuntu babasunika babasunikire mu Rwanda ndetse uko byagaragaraga babe batuma n'u Rwanda rwinjira muri iriya ntambara kandi kugira ngo urwanda rwinjire muri iriya ntambara icyo babishakiraga ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikorana zirwana hamwe na FDLR baba bari kumwe bararwanana babahe intwaro babaha masasu n'uyu munsi niko bimeze ukabona rero biriya byari bigambiriye rwose gukurura urwanda mu ntambara ku mpamvu abayobozi ba Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bo bazi wenda ariko icyo gihe ntabwo twahwemye gukomeza kuba kuvugisha kubabwira ariko bariya abantu ntabwo baturutse mu Rwanda ntabwo tubafashwa n'u Rwanda kandi hari uburyo buriho bwo kugira ngo abantu barebe ko ibyo twavugaga ari byo ariko guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikabyirengagiza igakomeza ibirego ndagira ngo mbabwire ko ibyo bya FDLR tuvuga FDLR ikorera muri Kongo mu burasirazuba bwa Kongo nkagira ngo mbibutse ko mu kwezi kwa cumi mu kwezi ko kwakira 2019 habaye igitero cya FDLR mu majyaruguru mu Kinigi hapfa abantu hapfa abanyarwanda hanyuma bamwe mu bari bagabye igitero nabo baricwa abandi batapfuye basubiye muri Kongo umwe wari uyoboye iki gitero ngira ngo mu makuru mwabonye mu minsi yashize bavugaga ko yaje kugwa mu mirwano yaberaga muri Rucuru mu minsi ishize ariko icyo gitero cyabayeho murakibuka ndagira ngo usambibutse ko babwire ko tuvuga FDLR tukavuga ko iba Kongo irwanana na FARDC ingabo za Kongo ntabwo ari ibintu byo kuvuga ngo namakuru gusa ni ibintu biriho kuko muri kira gitero cyo ku iteriki ya 5 kwa 2019 ishami ryitwa Rudurunana byose bikomoka kuri FDLR yarateye mu Kinigi apfa abantu 15 abandi 14 barakomereka ndetse hangizwa n'imitungo y'abantu ubwo ibya M23 na ningabo za Kongo byarakomeje imirwanira komeza ariko ibirego by'uko ari urwanda rubatera birakomeza nubwo twabasobanuriraga tukabireka n'ibimenyetso by'uko ntaho duhuriye n'iriya ntambara bakabyanga byagezaho ku iteriki ya 13 z'ukwezi kwa gatatu mwaka ushize barashe ingabo za Kongo zifatanyije na FDLR barashe mu Rwanda mu Kinigi hagwa igisasu kimwe tugira amahirwe nticyagira
uwo gihitana turabamenyesha turabwira ariko ibi ni ibiki bati barwanaga bashaka kubasubiza inyuma kubasubiza gusubiza abarwanyi ba M23 kubasubiza aho baturutse ariko aho baturutse ni ko bataturutse mu Rwanda ibyo bicaho turabyihorera kubera ko nta muri wanapfuye ariko turabimenyekanisha kugira ngo inzego zibishinzwe zize zirebe ibyabaye zikore raporo yazo ibyo byarakomeje ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa gatanu nanone barongera noneho bazama ibisasu byinshi bikomeretsa n'abantu ndetse hari n'ibyangiritse ndetse no ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu uwo mwaka barongeye ibi byose rero birababwira ngo ni ibikorwa byagiye leta ya Kongo ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagiye ikora igamije rwose gukurura u Rwanda muri iriya ntambara impamvu babikoze bashaka iriya ntambara nibo nibo babizi ariko muzi ntabwo ari biriya gusa muri mu mezi make yashize nk'atatu indege za gisirikare za Kongo zimaze kwinjira mu kirere cy'u Rwanda inshuro eshatu ya nyuma ni yeje ubundi ubwo byabaye ngombwa ko ingabo z'u Rwanda nazo zigira icyo zikora zirasiriya ndege yarinjiye mu kirere cy'u Rwanda irangirika ariko ibasha gusubira muri Kongo kuri Goma ibyo byose nabibabwira mbereka ubushotoranyi bwagiye bubaho inshuro nyinshi kugira ngo bakurure u Rwanda muri iriya ntambara akarere rero ntabwo kicaye ubusa ubwo akarere karagurutse habaye inama nyinshi hari inama zabereye Nairobi hari n'izindi zabereye i Rwanda ntabwo mvuga buri nama yose yabaye ndagira ngo gusa ngiye kubyavuga byemererwa muri izo nama Nairobi havuyemo inyandiko yavugaga ibyemezo byafashwe ivuga ko icya mbere yasabaga ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo iganira n'imitwe yitwaje intwaro buriya muri mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo harimo imitwe yitwaje intwaro irenze 130 imwe igizwe n'abanyekongo indi igizwe n'abanyamahanga muri iyo igizwe n'abanyamahanga harimo za FDR za Rudurunana za FLN ndetse hari n'igizwe n'abarundi zitwa za Red Tabara n'ibindi hakaba na za IDF ziri mu majyaruguru muri Ituri ariko harimo n'isibaniro ry'imitwe yitwaje intwaro Nairobi rero abakuru b'ibihugu bemeje ko Kongo ikwiye kugirana imishyikirano kuganira n'abandi bemetwe yitwaje intwaro igizwe n'abanyekongo ubwo muri iyo mitwe yitwaje intwaro igizwe n'abanyekongo byumvikanaga ko na M23 irimo kuko igizwe n'abanyekongo nayo hanyuma imitwe yitwaje intwaro yizwe n'abanyamahanga yagombaga gusabwa gushyira intwaro hasi abarwanyi babo bagasubizwa mu bihugu baturutsemo hanyuma ibyo bihugu baturutsemo nabyo bikajya mu nzira zo kusuzuma ibyabo bakareba uburyo babasubiza mu buzima busanzwe n'ibindi dusanzwe dukora hano mu Rwanda murabizi hari komisiyo ibishinzwe hari n'ikigo cya Mutobo murabizi mujye mubasura muzi ko twebwe bimaze imyaka myinshi ubwo ibyo byemezwa bityo ariko ku Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu kubishyira mu bikorwa bo bahitamo kubanza kuvanamo ya uriya mutwe wa M23 bavuga ko ari umutwe w'iterabwoba ni nabo babigennye batyo inteko yabo na guverinoma babishyira bagena batyo kugira ngo babakuremo
ubwo bakora ibintu bisa no gutumira abandi n'imitwe yitwaje intwaro yigizwe n'abanyekongo baba nk'ibintu byo kwiganirira kuko n'ikinamico kuko benshi iyo mitwe myinshi muri iyo ngiyo n'ubundi sanswe ifatanya n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo murumva rero ko nta biganiro byari birimo byari kwirurutsa kugira ngo bavuge ko bashyize mu bikorwa ibyemezo by'inama y'abakuru b'ibihugu ibyo byabaye rimwe kabiri inama ziraba ariko muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hariya mu murasirazuba nta cyahindutse imirwano yarakomeje ahubwo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikomeza gukorana na FDLR bakomeza kubafasha iby'imyitozo kubaha intwaro kubaha amasaso n'ibindi no gukomeza ibikorwa by'imirwano cyane cyane barwanya M23 ubwo habaye n'izindi nama Rwanda ubundi inama zabereyeyo zari zigamije gusubiranya umubano hagati y'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ariko birumvikana ko kubera ko umubano wari warahungabanye kubi biturutse kuri iriya mitwe yitwaje intwaro harimo M23 harimo FDLR byumvikanaga ko nanone umubano utasubirana tutagarutse no kuri ibyo bibazo nyuma yaho byaje kuba ngombwa guhuza bya Nairobi n'ibya Rwanda havamo itangazo ryasohotse ku itariki ya 23 z'ugushyingo umwaka ushize hakaba harimo ibice bitandukanye icya mbere harimo ihagariko ry'imirwano muri rusange ni ihagariko ry'ibitero bya M23 ku ngabo za FARDC na MONUSCO hakaba hari itariki yashyizweho hari hateganyijwe nanone ko hubahirizwa amatangazo y'abakuru b'ibihugu ya y'inama zabereye Nairobi cyane cyane kuwa 21 z'ukwezi kwa 4 no kuwa 22 z'ukwezi kwa 6 ibyo bikaba byariswe Nairobi process cyangwa se process do Nairobi ndetse ni na roadmap ya Rwanda yari yumvikana ku itariki za 7 Nyakanga 2022 ndetse hari n'inama idasanzwe y'abakuru b'ingabo yabereye Bujumbura kwa 8 ugushyingo 2022 ibi ndababwira inzira ndende byaciyemo ariko icyo nashakaga kugutindaho ibi bya Rwanda harimo ibice bitandukanye harimo ibyerekeranye ko M23 na FARDC ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bagareka n'imirwano noneho M23 igava no mu birindiro byayo igasubira inyuma hari ibirindiro yagombaga kugumamo byemejwe n'abakuru b'ingabo muri iyi nama yabereye Bujumbura ku itariki ya 8 ugushyingo 2022 nababwiraga ibyo byaremejwe ni kimwe mu byemejwe ariko harimo nibindi harimo nanone ikibazo cya FDLR ariko igomba gushyira intwaro hasi hanyuma ibyari byemejwe na yuko bashyira intwaro hasi bagataha nabyo birimo harimo ikibazo cy'impunzi z'abanyekongo zigera ku 75,000 ziri hano naha n'izindi ziri muri Uganda no mu bindi no muri Kenya barahari harimo ko nabo ikibazo cyabo kigomba kwigwa bagataha muri mu gihugu cyabo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibyo byose birimo bifite ibyo bifite n'iminsi byagenewe kugira ngo bishyirwe mu bikorwa noneho hakigeho n'itsinda zo kuzajya rireba ko ariya biriya bigenda bishyirwa mu bikorwa nanone ariko impamvu nasubiye muri ibi bigize ariya ririya tangazo rya Rwanda ryo kuri 23 z'ukwezi kugushyingo mu 2022 nuko uyu munsi iyo mwumva ibivugwa na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'amahanga akabijyamo akabishyigikira bavuga ko amasezerano atubahirizwa kuko uriya mutwe wa M23 utasubiye inyuma nk'uko byari biteganyijwe
ntacyo bajya bavuga kuri biriya bindi bya FDLR n'indi mitwe yitwaje intwari zizwe n'abanyamahanga ntacyo bavuga ku kibazo kimunzi ntacyo bavuga ku byerekeranye n'ibiganiro bya politike byose kandi biri muri riri yatangazo ku buryo uyu munsi ujya kumva ukumva ngo amasezerano ntabwo yubahirijwe M23 ntabwo yubahirije amasezerano ariko muri riri yatangazo ikintu kimwe cyatangiye gushyirwa mu bikorwa ntabwo mvuze ko cyarangiye ariko cyatangiye gushyirwa mu bikorwa n'ikiri ya kijyanye nuko M23 iva mu birindiro byayo igasubira inyuma hari ibirindiro yavuyemo ibisubiza umutwe w'ingabo washyizweho wa East African Community uwo mutwe w'ingabo ukaba warashyizweho nanone bari muri amasezerano ya Nairobi kuko byavugwaga ko imitwe ya politiki izanga imitwe yitwaje intwaro izanga gushyira intwaro hasi ikanga kujya mu biganiro bya politiki iyo ngiyo ibiganiro bya politiki bibiri imitwe yitwaje intwaro izwi n'abanyekongo iyindi imitwe ya politiki ya no ku imitwe yitwaje intwaro igizwe n'abanyamahanga bo bagombaga gutaha ntazi nta yandi mananiza ariko byavugwaga ko abazanga ibyo ngibyo ari imitwe yitwaje intwaro igizwe n'abanyamahanga ari igizwe n'abanyekongo yanze ibyo abakuru b'ibihugu bari bagennye icyo gihe hashyirwaho ingabo za East Africa zo kurwanya iyo mitwe yitwaje intwaro uyu munsi rero baravuga bati amasezerano ya Rwanda ntabwo yubahirizwa M23 ntiyasubiye inyuma ariko yo yasubiye inyuma hari nibura ibirindiro yavuyemo itanga na gahunda yo kugira ngo n'ibindi bazagende babivamo uko babivuyemo ni nako uriya mutwe wa East Africa uriya mutwe w'ingabo za East Africa wagomba kugenda usubira mu birindiro M23 yavuyemo kugira ngo nanone he gukomeza kuba bari hafi yabo bahanganye ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugira ngo birinde ko imirwano yakubura murari ya ryatangazo rya Rwanda rero misubiremo uyu munsi niba hari ikintu cyatangiye kubahirizwa nibura ni kiriya cyonyine cyo gusubira inyuma ku ngabo za M23 ntabwo cyarangiye ariko cyaratangiye ibindi byose ari ibirebana na za FDLR n'indi mitwe yitwaje nk'uko yagizwe n'abanyamahanga ari ibirebana n'impunzi nta nitangazo twari twumva rivuga ngo impunzi ziri mu Rwanda ziri mu nkambi mu Rwanda ziri Uganda cyangwa se ziri muri Kenya ziri Burundi se hari gahunda yo kuzajya kuzireba kuzibarura kugira ngo hatangire na gahunda yo kugira ngo zizatahe ntabwo yabigize bibaho na za FDLR nta nitangazo rya birya guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ya buryo muryango w'abibumbye yaba MONUSCO yaba nta nitangazo rya byasohoka na rimwe ngo rivuge ko bashyira intwaro hasi kugira ngo bimenyekanishe batangire na gahunda yo kubatana ibyerekeranye kuganira bya politiki byo nababwiye ko byagenze ariko nabyo ntibivugwa gusa uyu munsi wagira ngo iriya tangazo rya Rwanda wagira ngo ryarebaga iriya kariya kamwe gusa karebana na M23 ni ikibazo ikindi nababwira nuko ubwo Kongo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yagiye ijya hirya no hino ari president abaminisitiri bariga u Rwanda bagira bate hari amahanga yarabyemeye abijyamo mu ku mpamvu zinyuranye ngira ngo ni inyungu kuri bamwe abandi ngira ngo ni ukwigana ibyakozwe na bamwe kugira ngo nabo babe nk'abandi baratangira gukora amatangazo nabo bavuga u Rwanda rwohereje ingabo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo gushyikira M23 niba mwakurikiye amateka nanyizemo muri makeya ariko namwe mushobora kubyisomera murabizi niba hari uwari ukwiye kuba afite ibyo asubiza muri ibi bibazo uwa mbere yari ukwiye kuba abashyizeho abagize uruhare mu gukatira ya mipaka
abagize uruhare mu gutwara abanyarwanda kubajyana gukora muri Congo muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo icyo gihe yitwaga n'imazina wenda yitwaga na Congo wa Mugani cyangwa Zaire ariko cyane cyane icyo gihe yitwaga Congo ngira ngo Congo Belge abakoze ibyo ngibyo uyu munsi wagombye kuba bafite ibyo basobanura aribo cyangwa se nibura bavuga bati hari amakosa twakoze yagize ingaruka mu mateka ibi bihugu hari abandi bari hano muri gihe cya genocide yakorerwaga abatutsi bagize n'uruhare kugira ngo ziriya ntera hamwe XFAR bahungire muri Zaire icyo gihe bongere bajye mu nkambi bakora imyitozo babone intwaro bongere batangire kuza gutera guhungabanya umutekano w'u Rwanda abo bose ubu muri iki gihe bagiye hariye bazi ikigomba gukorwa baratu bara u Rwanda bo bari hehe ko nabo bagombye kuba ubu uyu munsi bari mu babazwa ingaruka z'ibyo bakoze muri aka karere ariko uyu munsi ugasanga nabo bari mu bantu baraho ngaho batanga amasomo babwira bareba abanyabyaha bareba bakwiye kugira ibyo babazwa n'ibindi rwose mukwiye kudufasha nk'abagize inteko ishinga amategeko kubwira abo bantu ko ubundi ntabwo bari kwiye kuba bari bakwiye kuba nibura bacisha bugufi bakasubiza inyuma bagasuzuma amateka bakemera n'uruhare rwabo mu bibazo biri muri aka karere uyu munsi ariko ibintu byo kugenda bakamenya abagomba kugira ibyo babazwa bagomba gufatirwa ibyemezo n'ibindi ubundi rwose ntabwo byari bikwiye na busa ikindi kintu rero giteye impungenge ni ukubona izi mpunzi z'abanyekongo bavuga ururimi rw'ikinyarwanda by'umwihariko baracyafite amoko abatutsi b'abanyekongo bamaze imyaka irenga 20 barahunze tumaze iminsi tubivuga ntabwo nabibabwiye ntabwo twiye twumva hari uwo biteye impungenge ngo byete iki kibazo kuko kirikwiye guhagurukirwa ibyo bakora bamwe ni ukuza gufatamo bakeya bakabatwara hirya no hino mu bihugu ntabwo batwara bose batwara bamwe ariko n'ibyo byose ni ibibazo abantu na abanyekongo igisubizo cyari gikwiye ni ukubasubiza uburenganzira bwabo ku gihugu cyabo naho kuza gufatamo bamwe bake bake babatwara Canada US Australia hehe ntabwo ari cyo gisubizo cy'ikibazo kiri muri kira gihugu no muri aka karere ikindi giteye impungenge mwakurikiye ibivugwa muri Congo hariya byo ku by'urwango magambo y'urwango ndetse no kwica abantu bamwe babahuye ngo na abatutsi b'abanyekongo ntabwo nirwa bisobanura ukundi murabibona no muri social media baranifotoza bica abantu barya abandi bagira bate ugasanga uburyo abo ngabo birirwa bavuga ngo u Rwanda rwohereje ingabo muri Congo n'iki ubundi nabo bari kwiye kubazohereza kurinda bariya abantu bakomeza kwicwa no guteshwa agaciro na n'ingabo za Congo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo na za FDLR n'ibindi ariko mwabwira muti ingabo ze ziriyo nibyo MONUSCO iriyo imaze imyaka nayo irenga 20 mu byo yari ishinzwe ndetse n'iriya Force Intervention Brigade nababwiraga yatsinze M23 muri umwaka w'2013 ubundi ibyo bari bashinzwe byari kurwanya imitwe yitwaje intwaro harimo na za FDLR mu mwaka w'2013 M23 imaze gutsindwa FDLR yarasagambye iriyubaka ntawongeye no kuyivuga ntawongeye no kuyitunga urutoki kandi izo ngabo zagumyeyo n'ubu ziracyariyo mwarabyumvise hariya muri Repubulika ya Demokarasi ya Congo ibirego bihora biza ngo
abanyekongo bishwe ni bibi cyane ntago abantu bakwiye kwicwa baba abanyekongo baba abani ntago abantu bakwiye kwicwa ariko wagira ngo hari abantu bakwiye kwicwa bikaba ari ibintu bisanzwe bariye abatutsi banyekongo navugaga baratotezwa abantu basigaye bayikora ukabishyira muri social media barabica no muri iminsi tumaze kubona impunzi gira ngo zigeze mu 300 mu kwezi kumwe gushize bahunga iryo totezwa no kwicwa n'ibindi ariko ntacyo bitwaye mu rwego mpuzamahanga nta muntu byize bitera impungenge umuryango w'abibumbye ufite ishami rishinzwe ibyo prevention ya genocide hari itangazo bakoze ribigaragaza ko hari ibibazo hari byo gutoteza abantu babahora ubwoko bwabo ariko ukuntu ryasohotse rimeze ukabona n'ibyakurikiyeho abo bose birirwa bavuga ngo ingabo z'u Rwanda muri Kongo n'ibindi nta washubije ngo uvuge ati abantu bakora biriya bintu turabamaganye turagomba kubabatira ibyemezo ushwe hari n'imitwe ya yitwaje intwaro hariya izitwa za Kodeko n'ibindi bica nabo abantu babahoye ubwoko bwabo ngo baba bica abahema za IDF zica abantu babonye bose aho ngaho ariko byo bisa naho ari ibintu bisanzwe bya biremewe mbese byarakiriwe ntacyo bitwaye mu rwego mpuzamahanga ababyamagana ntabo ni bakeya ntabwo bamagana uko bikwiye kuba bimeze ugasanga rero iyo bavuga genocide ukareba ibikorwa biri hariya by'ubwicanyi n'itotezwa ritandukanye kandi rireba ubwoko umuntu ntabwo tuzi icyo amahanga ategereje kugira ngo yabyamagane yabivuge uko biri hanyuma n'ikibazo kirebwe mu buryo bwa rusange gikemuke burundu nongere mbisubiremo ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zikomeje gukora n'imitwe yitwaje intwaro ikorera mu burasirazuba bwa Kongo nk'uko byahoze kera ndetse birushijeho n'ubu ngubu FARDC na FDLR barakorana banaga ibitero bitandukanye kuri M23 ariko ntibasiba no kuvuga ko ubundi bazagera no mu Rwanda nabibabwiye ibyabaye mu minsi yashize harimo n'izindi ndege zimaze iminsi zinjira mu kirere cy'u Rwanda na kongeraho ko mwabonye mu minsi yashize ko hari abacanshuro masonaries Repubulika ya Demokarasi ya Kongo yarabazanye ngo babagoma hariya bajya bavuga ko bageze kuri 300 ni ibintu biriho ku mugaragaro nyamara nagiye ngo nibutse ko hari amasezerano hari convention y'umuryango wa iyo gihe yari Organisation de l'Unité Africaine OUA cyangwa se Organization of the African Union itaraba African Union yasinywe ku itariki ya 3 z'ukwezi kwa Nyakanga 1977 wagombaga amasezerano yagamije kuvanaho guca ubucanshuro ku mugabane wa Afurika harimo inshingano za buri gihugu ziri muri aya masezerano ntabwo uyu munsi harekwiye kuba hari abacanshuro baza ku mugaragaro ngo bagende kuriya he kugira ubamagana kuko umuryango ubumwe bwa Afurika aya masezerano ariho ariko birakorwa ku mugaragaro ni ibintu byemera nabo ni ibintu bisanzwe kandi ariko ibyo byose bikaba mubigamije kuzatera u Rwanda mujya mubisoma za cyo mwakurikiye diskuru zitandukanye za perezida wa Kongo mwasomye itangazo minisitiri w'ububanyi n'amahanga yasohoye muri iyi minsi asa n'uvuga rwose ko amasezerano ya Rwanda na Nairobi babivuyemo ahubwo ukabona ko asa n'uvuga ko biyemeje intambara ibyo byose ni ibintu biriho
nkaba nagira ngo mbabwire ibyo byo umubano na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ko umeze ntabwo ari mwiza ariko kandi hari uburyo akarere kashyizeho bwo kugira ngo birebe zo bibe byakemuka amahanga ya kure yagiye yabyivangamo akaza igihe twajyaga Rwanda kuri tariki ya 23 z'ukwezi k'ugushyingo 2022 tugiye havaga muri yatangazo nababwiye tutaratangira inama hasohotse itangazo rindi bivuye mu gihugu gikomeye rivuga ngo M23 n'u Rwanda ishyigikiwe n'u Rwanda barasaba ko bihagarara murumva ubwari uburyo bumwe bwo kwica n'ibyo akarere kashakaga kugeraho ndetse n'abandi nyuma bakurikiyeho nabibabwiye ariko benshi muri bo niba atari bose ubundi barakwiye kuba batuje bafite n'isoni z'amateka yabo bakaba ari abantu bacishije bugufi bakaza bakicara bagatanga umusanzu mu gushaka igisubizo cy'ibibazo basize bateje rero nkagiye nagira ngo mbabwire mu Rwanda guverinoma y'u Rwanda amasezerano atandukanye nababwiye turayemera kandi twiteguye kwashyira mu bikorwa dufatanyije n'abandi kugira ngo umutekano ugarukiye muri aka karere ndetse umubano w'u Rwanda na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nabyo bisubire mu nzira nziza usubire mu nzira nziza ariko kandi n'abanyekongo b'impunzi bari ahangaha basubire mu burenganzira bwabo ku gihugu cyabo babashe kujya mu gihugu cyabo kandi umutekano wabo urindwe ikindi rero nuko ibi by'imitwe yitwaje intwaro y'abanyamahanga igizwe n'abakomoka ahandi hatari muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo baba mu burasirazuba bwayo imyaka 20 ingahe bakaba bakorana n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bigomba guhagarara bimaze imyaka myinshi habaye amasezerano menshi yagiye ashyirwaho umukono burya guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ifite umwihariko umwe wo gusinya amasezerano bagahita bayibagirwa ni menshi cyane basinye na za M23 hari yasinywe za DC hari yasinywe Nairobi hari basinyiye hano hari yasinywe Kampala ni menshi ariko byose nta byugize bishyirwa mu bikorwa ikindi rero ngira ngo ni ukubisubiramo nanone ibingibi ni ubushake dufite ariko ntabwo byatubuza no kwitegura kuko tutazi iby'abandi bateganya kugira ngo bibaye ngombwa n'umutekano n'ubusugire bw'igihugu cyacu nabyo birindwe nk'uko bikwiye kuko umuvugo ziriho muri byo yinahoze mbabwira iyo bavuga ubusugire bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakavuga ko ubutaka bwayo budakwiye kuvogerwa wagira ngo nicyo gihugu cyonyine kigira ubutaka nicyo gihugu cyonyine gikwiye kugira ubusugire ubundi iyo ushaka ko ibyo byubahirizwa ugomba kubanza kubahiriza n'iby'abandi n'ubusugire bw'u Rwanda rero ndetse no kutavogerwa k'ubutaka bw'u Rwanda nabyo bifite agaciro nabyo dushaka ko byubahirizwa na buri wese kandi ariko tukitegura no kubiharanira bibaye ngombwa kugira ngo bishoboke.